Nyine barakwigirira njye ubwo bw'ibishusho. Ntabwo n'ishushi bikibaho. Ntabwo uri ishusho. Urahava rero umpaye. Uhaye wene cyane ni Ahubwo uhura. nako nguhaye. Nose urabona ko uramuga hato. Niwanga ntabwo ura nyagasani ntabwo wataha. Nose afata ko ngufu. Takaswigi. Natagufata se none urabinyuma ngo natagufata. Umva no Kiravuba ari kuri no kuneza amazi. Kimene se nushaka. Nyimene se na Nushaka kimene ariko nkabibona. Ah, ariko mama yanjye. Kuzi. Ese kuri kureba utyo mana. Nose uyandeye bute. Nyine kira. Ariko iswe na nayo ariko nuko iswe na muzi ejo cyane n'umuraya. Ako papa niwe waguhamagaye cyangwa ninjye waguhamagaye? Ako nawe urangura. None se uri wampamagaye. Reba hano. Nose none ndeba ngaho no kunera n'isoni we. Ndikugutera isoni. Kunera isoni. Ariko babahungu bavuze nawe urimo. Nanjye ndimo. Nyine mbwira nese waje uzi neza ko utaramboma. So na ndakubomora. Navuze ko nakubomora ariko nyine. Okay, urambomora ntabwo mbomora. Ukambwira ngo mpave nta soni ufite. Uyu munsi ntabwo wataha. Ntaso na akusi ako jemba. Jemba hari. Nkuve ibiki? Jemba hari. Kora ibyo urakora. Jemba hari. Jemba ho. Ushaka hari ngo ngufate nibyo ushaka Mfate nkoresha cyari. imbaraga. Mfate yakufata ku ngufu sindanze. Sheri bite? Amakuru? None se ko nkukumbuye? Waje ukansura? Nane ngwino mu rugo ntabwo ariyo tubagiye. Tujye dukine n'iby'abana tu. Hako mano ugire ko kubidage wowe ngwino bagiye ntabwo ariyo. Nambamara nyine banguka wekazana twa tubone. Urabyibuze no kondomu. Ndagaswigigira. Niba uzi neza ko uraza nta tuntu ushaka wisubirire. Kandi utazana bya bintu byawe nyine by'amadage ngibiki n'ibiki nyine nawe urabizi. Ntazi kubomora nkunda kubomora no kubomora no byose byose ndabikora. Yego sha. Aba banguka nyine ntuze gutinda tu. Sawa. Komera komera. Amakuru yawe. Umeze Ni meza. Kuri kugenda se fresh. Kubuze ubusa. Ntabwo mvuze ko ndahari. None se. Utabaka icara akantu k'agatebe k'abashitsi. Ngo bagiye se. Bagiye ntabahari. Hagiye hehe. Ntabwo nabonye papa agenda mbona mama nawe arazinduka agenda ntabwo mbizi. Se bagiye se. Bakaka ntaho nzi ariko icyo nzi ko nuko bataraza vuba. Ashaka kugira ugasanga basa bangaho. Ahubwo se twatumwe watuzanye. Sinazi usi. Nzi ko niba watuzanye nta revise ntacyo bitwaye. Ariko ushobora kumusha ugasanga siko nta mpuzamahanga agiraga. Ariko se papa nta mahane agira nubwo yayagira reka. Ugasanga si Ari itondatu. gatari ha kamuzera. Papa ntabwo ibyo bintu abikora mani wari kumubeshya. Seri. Ugasanga amvunira umuheto. None se. Niki? Ukunenza nyine. Ati ako si wageraga cyangwa ha. Ngere gake se none ujuje gukora iki? Ibyo twapanze byo ntabirimo. Ndasa birimo ariko buriya nawe uswera muzi buriya wasanga agera ibyo ugasanga yanyize. Mane ntukajye ubidage nyine gira tugende. Ese witonda ko maze nava ndeka. Ako nitonda ibiki? Aho hari sinzi biri kugufata wowe. Akubwira ko mu rugo bagiye bataraza vuba. Akubwira ngo ubwo tugire basange twanaraye. Kano kubyara ni ukubaza ngo ntazi uzi iyo bagiye ukabyara ntawe uzi iyo bagiye ubu ngubu ntabizemi. Mbizi neza ko batarabanguka. Bagiye mu ya mbere se? Aya ntabagiye bameze. Ako nzi neza ko bagiye gusura tu. Hano ntabwo wajya gusura umuntu ngo uhite ubanguka. Mva nyine barakwigirira njye ubwo bw'ibishusha. Akusi n'ishushi bikibaho. Ntabwo uri ishusha. Akusi uva mubyara baby mva mubyire si. Sibyo kaza mubyire ngo yombyuze ukuri. Nibyo ariko. Isiko namuzi. Ako mfata. Ase mufate iki? Ukajya wigira idari. Ufate iki ariko njye ko nanze. Ako ntabwo uzi ko nkukunda. Umunsi umwe nabivuze ko none baramwisha kugahata. Gusa ni kugahata njye sinakuhamagariye. Gusa wahamagaye uvuze ko Niba wari uzi ko tutarabikora, kuki waje? Waje uje gukora iki? Ariko hano hari ukumva mwana. Ariko nagabanya ibintu. Ase nshaka hirya. Isoko ko muzi. Muzima cyane. Isoko na mubwiranye nta ruva ngo ndi muzima, njye nduzi, sibyo? Nanjye ndabishaka cyane. Urahava rero umpaye. Uhaye wenda nshaka ni Ahubwo wowe. Nako nguhaye. Nose nawe urabona gahato. Niwanga ntabwo nyagasani ntabwo wataha. Nose arafatara ku ngufu. Takaswigi. Natagufata se none urabinyuma ngo natagufata? Umva none. Kiravuga ari kuri no kuneza amazi. Kimene se nushaka. Nyimene se Nushaka na ariko nkabibona. Ah, ariko mama yanjye. Ese kuri kureba utyo mana? Nose buriya ute? Nyine gira. Ariko iswe na nawe ariko ibintu iswe na muzi ejo cyane n'umuraya. Ako papa niwe waguhamagaye cyangwa ninjye waguhamagaye? Ako nawe urangura. None se buri wampamagaye. Reba hano. Nose none ndeba ngaho no kunera n'isoni we. Reka gutera isoni. Kunera isoni. Ariko baba bahungu bavuze nawe urimo. Nanjye ndimo se. Nyine mbwira nese waje uzi neza ko utarambomora? Nose ndakubomora. Navuze ko nakubomora ariko nyine. Okay, urambomora ntabwo mbomora. Mwana ndi kubona yafashe umurego mwana cyane mubomoye byantera ikibazo kandi rero n'ikindi kibazo. Ikibazo kizagira wowe cyangwa ni njyewe? Nasiko ndi kumutinya ariko ubu nifate ejo bundi nzamfashe akankubita. Yarwanyije. Ese wowe kujya kumwitonarika imbere. Rero bamubwira rero. Oya, ubwo mva. Ukambwira ngo mpave nta soni ufite. Uyu munsi ntabwo wataha. Nataha agusi ako njemva. Njemva hari. Nkuva ibiki? Njemva hari. Kora ibyo urakora. Njemva hari. Njemva aho. Ushaka hari ngo ngufate n'ibyo ushaka Mfate nkoresha cyari. imbaraga. Mfate yakufata ku ngufu sindanze ariko njemva. Kandi niba udashaka nk'ubure hano. Gira vuba kandi. Ubundi nkamwe mwajyaga. Tu, ukuntu kameze uko.